ci lusava come la faceva vedere non quello che si mangia ma mi venga poi ci vediamo. Visi Perezida uyu munsi nakoze umuganda mbere yuko munakora igikorwa cy'inama y'inteko rusange nk'abafana ba Chelsea. Ni donc uratangira utubwira iyi fan club imaze igihe kingana iki, donc uduhe backup kuri ino fan club yawe. Nibyo, iyi fan club yacu ya Chelsea FC Kigali Official Supporters Club imaze imyaka, yatangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi, itangira yitwa Chelsea Family of Rwanda, ndetse kuva icyo gihe dutangira kwinjira mu nzira yo gushaka ibyangombwa kugira ngo ikore nka fan club yemewe n'ikipe ya Chelsea. Mu nyuma mu ntangiriro z'iyi season nibwo twabonye uburenganzira duhawe na Chelsea London bwo gutangira gukora nka Official Supporters Club, ndetse mu nama twagiranye nabo batugira inama yo guhindura izina tuva kuri Chelsea Family of Rwanda ubu yitwa Chelsea FC Official Supporters Club Kigali. Igitekerezo cyo gushinga iyi fan club, niba wenda ari wowe perezida wa mbere wayo, cyaje gute? Ese izo process zo gusaba kwemererwa na birondere zigenda gute, bica mu yinzira? Aho igitekerezo cyaturutse, twajyaga duhura nk'abafana ba Chelsea, ukabona duhura aho turebera imikino, uyu munsi ugahura n'umuntu, ejo mukongera mugahura, ukavuga uti umuntu turebanye match kabiri gatatu kuko ashobora kuba ari umufana wa Chelsea, tuza kuvuga tuti noneho reka twihuze, duhuze hamwe imbaraga zacu nk'abafana, duhurize hamwe duhamagare n'abandi wenda batazi ko bashobora kubona uburyo bwo kuraya aya mamace kandi bakunda Chelsea, duhamagara abantu bose bayikunda, turahura dufata icyemezo cyo gushinga iyi fan club, ndetse mu nyuma bari nabwo dutangira kuvuga ngo none reka dushake ibyangombwa kuko tumaze kubonana twese, reka dushake ibyangombwa dutangire dukore nka fan club nono iri official. Hanyuma kugira ngo mwarayitangije imyaka ibaye icyenda, kugira ngo muninjire muri fan club yanyu bimusaba iki, mugendera ku kimwinjiza mu? Ikintu cya mbere ni ukufana Chelsea, ni ukufana Chelsea bikurimo, uraza tukakwakira, ibindi ni ukubahiriza amategeko agenga umuryango nk'uko indi miryango igenda igira amategeko. Uretse kuba mwahura mugakora umuganda kimuka mwarebana umukino, nta bindi bikorwa bibaranga wenda mushobora kuba muhuriramo bitandukanye wenda n'uko mwareba umupira? Tugira ibikorwa byinshi uretse nk'uyu munsi nko kubivuga, twakoze umuganda twifatanyije n'abaturage bo mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge, aho twari turi kumwe mu gikorwa cy'umuganda. Uretse rero nk'icyo ngicyo, tugira n'ibindi bikorwa dukora bigamije kugira ngo imibereho yacu muri rusange bitari gufana gusa, ahubwo tuniteze imbere, tunafatanye na gahunda za leta zitandukanye mu kugira ngo tugeze abanyarwanda ku buzima bwiza. Mu myaka icyenda mumaze, ni iki wenda mwakwishimira mwagezeho mufatanyije mu mbaraga zawe? Ikintu cya mbere, kuba muri myaka icyenda tumaze, intambara twarwanye nayo kugira ngo tube Official Supporters Club yemewe, twumva ko ari ikintu gikomeye twamaze kugeraho, ndetse ubu birimo biranadufungurira amarembo y'ibindi bikorwa dukora kuko twamaze kwemerwa. Ni ikintu twumva twishimira tumaze kugeraho, hanyuma ibindi muri rusange hari ibikorwa bitandukanye twagiye dukora tutarondora. Hanyuma wenda umuntu arabigenda ku ngingo zibuganirwaho uno munsi, hari harimo no kwakira abanyamuryango bashya biyongera ku basanzwe, murakira abanyamuryango bangahe? Uyu munsi koko nk'uko ubivuze, kuri gahunda dufite mu nteko rusange, turakira abanyamuryango bashyashya bamaze kubisaba, tukabira tugasanga bujuje ibyangombwa, dufite abanyamuryango bashyashya 23 tugiye kwakira. Hanyuma mu minsi ishize mwakiriye Dropa muri jandari wa Chelsea, muganira nawe, ese byarangiriye muganira gusa cyangwa hari ibindi wenda mushaka ko mwaraganiriyeho byazatuma n'ibindi bigira icyo bimarira Nibyo, ubwo Didier Drogba koko yari ari hano, twaraganiriye, twarahuye, tugirana ikiganiro twishimira, cyagenze neza. Uretse kumwereka ko nka fan club ihari, ndetse inaha agaciro ibyo yakoreye ekipe dukunda, hari indi mishinga twaganiriyeho igamije kugira ngo iyi fan club yacu itere imbere. Niba atari ibanga ni iyihe? N'imishinga miremire,
harimo korohereza abantu kuba bajya kureba imikino ndetse n'ibindi bikorwa uzi ko afite foundation Didier Drogba iyo rero tugiye kwinjira gukorana nayo ibikorwa bitandukanye. Murakoze.